mwaramutse Yesu ashimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Haguruka dutambire Imana muri aka kananga inanga itambiremo Imana. Gira ibintu bivuye bwina mu mutima wawe, ubwire Imana ari kujyanishe n'iyi nanga, ubyinire Imana usanze amaguru akiri, usanze amaboko, ubwo umva byinira Imana. Niba utarwaye nawe wamurwaye we, aho uri unezerererwa Imana. Uko biri kose umwuka uracyarimo, shima Imana uko bimeze kose. Umwuka ukirimo uri umukandida w'amasezerano. Reka tubyinire Imana. Imana ishimwe duhaye umunsi mwiza, Imana ishimwe duhaye kubyuka amahoro, Imana ishimwe iri mu ruhande rwacu, yivuga ngo tubeho tukabaho. Ishimwe ko ikuyeho ijoro ikaduha umucyo tukabona umunsi. Amen. Karibu. Naho Shalom y'uyu munsi nizinduka taraka byinira Imana. Amen, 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 amen. Ndagukunda Mana, ndagukunda Yesu, Mwuka wera we. Nakubonye Mana, niki cyambuza kugushima? Umpaye umunsi nk'uyu Mana. Nakubonye Mana we, uri Mana we, uri Mana we. Haleluya. Nawe gira icyo ubwiye Yesu muri iyo nanga. Tamba, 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 tamba. Uri nyamaboko, uri Mana y'amaboko we akomeye, uri nyamaboko. Haleluya. Amina, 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 amina. Amina. Yesu, Yesu, Yesu. Tamba, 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 tamba. Niki cyambuza kugushima Mana kandi umpaye ubuzima? Shimwa Mana, urashoboye Mana, urakwiriye Mana. Icyubahiro n'ikuzo n'ibiri byawe uyu munsi ganza, tegeka Mana. Nabonye ukuboko kwawe Mana, nakubonye Mana we. Himbaza, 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 himbaza. Nakubonye Mana, uri nyamaboko. Nakubonye Mana, uri nyamaboko. Haleluya, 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 haleluya. Amina, amina, amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwuka wera w'Imana
uganze mu mitima yacu, ugumye uganze mu kirere cy'uyu munsi, ugumye uganze muri twe, ugumye uganze Mwuka Wera w'Imana. Haleluya, haleluya, amena, amena. Nta cyiza nko gutambira Imana, biraryoshye, usukirwa izindi mbaraga. Reka dusome ijambo ry'Imana ry'uyu munsi, riri muri Luka 12 umurongo wa 12. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi riri muri Luka. Amina, haleluya, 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 haleluya. Luka, turacyari muri Luka. Nuveho, gumaho, turacyari muri Luka. Kumva imbaraga z'Imana, kumva Umwuka Wera w'Imana, ukumva wongeye kuzuzwa. Haleluya. Luka 12 umurongo wa 12 haravuga ngo, kuko Umwuka Wera azabigisha ibyo muzaba mukwiriye kuvuga muri uwo mwanya. Kuko Umwuka Wera azabigisha ibyo muzaba mukwiriye kuvuga muri uwo mwanya. Imana ishimwe. Turi mu kwezi ko kwiga gusenga. Ukwezi niko kwiga gusenga. Bwira Yesu uyu munsi ngo, Umwuka Wera, nyigisha ibyo nkwiriye kuvuga, nyigisha ibyo ndakwiriye kuvuga. Niba ari naho abambaza abanza kunsobanuza, nyigisha ibyo nkwiriye kubasubiza, ibyo ndakwiriye kubasubiza mbireke. Nyigisha aho nkwiriye kuvuga naho ntakwiriye kuvuga. Ijwi ryanjye niba rivuga rigize risakuza abantu, ijwi ryanjye nawe ijwi ryawe urisengere, wongere usengere ijwi ryawe. Umwuka Wera, ijwi ryanjye ribe rizima, ijwi ryanjye ryumvikana abantu batakumvaga. Usenge ati, Imana umpe kumva. Abantu bagira uwo mwuka wo kutumva, ugasanga aravuga ahubwo ijwi rye abantu baryumva bakumva rirabarya mu matwi. Ariko usenge ngo Umwuka Wera w'Imana, haleluya, azabigisha ibyo mukwiriye kuvuga muri uwo mwanya. Ariko turanagiriramo ubuntu bwo gusengera ijwi ryacu, ijwi ryawe. Abakumva bagiye bumva ijwi ryawe ririmo izindi mbaraga z'Imana. Ijwi ryawe ribe rizima, ijwi ryawe wumvirwe, ibyo ushaka wumvirwe. Bwira Umwuka Wera ngo, nyigisha kandi gusenga, nyigisha ibyo mvugira imbere y'Imana. Singapfe kuvuga ibyo mbonye ngiye no gusenga, singapfe gusubiza ibyo mbonye. Abantu bakigira amagambo. Bwira Umwuka Wera w'Imana ngo, Umwuka Wera w'Imana, ngo uyu munwa urananiye, nariko ndakwinginze wufate unyigisha ibyo nkwiye kuvuga, aho ntakwiye kuvuga sinkavuge. Abantu batazi kubika ibanga, ni igihe n'iki, dore ugize ubuntu bwo gusenga muri iki gitondo. Ubwira Umwuka Wera w'Imana ngo, ufate uyu munwa wanjye, komeza, kuko ntago Imana ikunda abanyamagambo. Ni none iki cyaha kuko kinzonze, ndi Mwuka Wera w'Imana kindanduremo, kuko ngo umuzi wose data atateye muri twe, igiti cyose data atateye muri twe, ngo azakirandura. Bwira Mwuka Wera ngo kirandure kubw'ubuntu, gikuremo uyu mwuka utuma mvuga ukuremo, ibi batuma mvuga nkavuga n'ibyanjye bikuremo. Ahubwo Umwuka Wera unyigisha icyo nkwiye kuvuga muri buri situation ngeze. Mubwire Umwuka ngo, Umwuka Wera nyigisha. Tumubwire ngo twigishe aho bakeneye ibisobanuro. Hari igihe biba ngombwa ko umuntu agira icyo avuze ku bintu bimwe na bimwe. Umwuka Wera ngo, njye mvuga iby'ubwenge, njye mvuga kandi bizima, sinkavuge menshi adafite n'umumaro. Njye mvuga amagambo nashaka abe make ariko y'umumaro mazima, y'ubwenge, ari mu ubwenge bw'Imana, ari mu ubwenge bw'Umwuka w'Imana. Umwuka Wera ngo azatwigisha ibyo dukwiye imbere y'abatuburanya. Umwuka Wera azatwigisha ibyo dukwiye kuvuga aho tugeze muri situation runaka. Umwuka Wera azatwigisha ibyo dukwiye kuvuga aho tuzaba dutuye. Umwuka Wera azatwigisha ibyo dukwiye kuvuga mu kazi kacu. Umwuka Wera azatwigisha ibyo ubu ngubu. Rero reka tubwire Umwuka Wera w'Imana ngo, turi hano Umwuka Wera, turifuza ko ari we watwigisha kumenya ibyo tuvuga. Hari n'igihe umuntu akubaza ikintu ariko ukamenya ukayoberwa uko wakivuga, ariko Umwuka Wera aduha ibisubizo, aduhe kumenya kuvuga iby'ubwenge, aduhe kumenya kuvuga ibikenewe. Esiteri yagize ubwenge bwo kumenya ibyo avuga, akabwira umwami n'igihe abivugiye n'aho abivugiye. Imana iduha ubwenge bwo kumenya ibyo tuvuga, aho tubivugira, igihe byo cyo kubivuga n'aho tubivugira. N'abatwumva batwumve amavuta yo kumvirwa. Umwuka Wera yadusukeho. Uwiteka Nyir'ingabo, turi hano,
ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe ni ubuzima. Mwuka wera w'Imana, muri uku kwezi ko kwiga gusenga duhagaze imbere yawe, vugana natwe mwami. Haleluya. Muri iri jambo umuntu wese uri buryumva umugenderere, umwereke uko akwiye kuvuga, utwigishe uko dukwiye kuvuga mwami, utwigishe uko dukwiye kuvuga imbere y'Imana mu masengesho yacu, ibyo tudakwiye kuvuga mwami. Turasenza imbere y'abantu, utwigishe uko dukwiye kuvuga mwami, kuko ni wowe Yesu ntama w'Imana nzima udushoboza, ni wowe utubashisha, ni wowe udusubizamo imbaraga. Dushoboze Mwuka wera, twigishe ibyo dukwiye gusubiza, twigishe ibyo dukwiye kuvuga muri ako kanya. Ibyo tudakwiye kuvuga ntitukabivuge, ibyo tutagomba kuvuga ntitukabivuge. Minwa yacu yisukeho imbabazi zawe, twongeye kwihana mwami. Yesu, babarira abavuze ibyo batagomba kuvuga, tubabarire, gira imbabazi uyu mwanya. Yesu, babarira, manura imbabazi ku minwa yacu, ibyaha byose byari biri ku minwa yacu bihanagurike mw'iki gitondo mwami. Turasenze mu mbaraga z'amaraso yawe, duhanagureho urubanza rwose rujyanye n'ibyo twavuze, duhanagureho urubanza rwose rujyanye n'ibyo twahagazemo tutanabizi, tutanabifitiye igisubizo, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mana, ndasenze uzumva iyi audio wese hagatsindwa n'urubanza zihanira imbere yawe, kandi umwigisha ibyo akwiye kuvuga, mwigishe kugira ibanga. Igihe nk'iki kirasaba kugira abantu bagira ibanga, harasaba abanyamasengesho bibanga kugira ngo bamenere ku makuru, birasaba abantu ngo bagire ibanga kugira ngo bamenye n'ibindi, bamenye ubwiru bwawe. Ukunda abantu mwami b'abanyebanga kugira ngo babwire ku mabanga yawe, mu izina rya Yesu. Suko Umwuka wera atavuga, suko Umwuka wera ataza ngo yongorere abantu, ahubwo arindiriye ko dutuza, arindiriye ko iminwa yacu tuyigisha kuyifunga kugira ngo mwami tubone uko Umwuka wera avugana natwe. Haleluya. Uwo Mwuka wera azatwigisha tukwiye kuvuga muri uwo mwanya. Reka mwami Yesu, iminwa yacu irindwe n'amaraso yawe, mu izina rya Yesu. Indimi zacu zirindwe n'amaraso yawe. Dusengeye ijwi ryacu mwami, ijwi ryacu Yesu, umuntu wese ijwi rye Mana, uduhe kumvirwa mwami. Ubusabe bwacu bujye bwemerwa, ibyo tuvuze byemerwe mu bantu aho turi hose ku isi, mu izina rya Yesu. Buri wese mwami cyakwiye kuvuga iby'ubwenge, mu izina rya Yesu, mu butware bwawe n'imbabazi zawe Mana. Amajwi yacu dusemo amaraso ya Yesu, mu izina rya Yesu abe mazima, ribe ijwi riri mu ihumure. Ijambo ryaravuga ngo nimuhumurize abantu banyu, ribe ijwi rivuga neza. Babandi bavugaga ijwi rivuga nabi, babandi bagigira umushiha n'imijinya, ibyo byose ubibakuremo, ahubwo bagira imvugo nziza itomoye, bagira imvugo nziza iri mu ihumure, bagira imvugo nziza iboneye, mu izina rya Yesu. Urakoze mwami, shigwa hejuru Yesu. Ugumye utwiyigishirize muri iki gihe cyo kwiga gusenga, ugumye uduhagarareho, ugumye uturinde mwami. Kandi ndasabye kugira ngo uhanagure mu mwuka wacu inzandiko Satani yagendanaga z'ibyo twavuze, uziduhanagureho. Ibirego Satani yitwazaga ibyo twavuze ubihanagure. Umuntu wese mwami uzumva iyi video uzamuhanagureho ibyo bintu kubw'amaraso ya Yesu Kristo. Urakoze kutugenderera mwami. Mwuka wera, turakwemerera ngo utwigishe uyu munsi, uganze uyu munsi, utegeke uturinde kuvuga icyo tutagomba kuvuga, utwigishe icyo tugomba kuvuga uyu munsi, uduhe icyo tugomba kuvuga uyu munsi. Mu kuganira n'abandi uduhe icyo tugomba kuvuga, mu izina rya Yesu. Tuvuge ku mirimo yawe ikomeye, tuvuge ubuhamya. Hari ibintu wadukoreye twavuga, aho kugira ngo tugere ibindi abantu bavuga ibindi. Hari ibintu wagiye ukora mwami, ibyo ngibyo twibuka. Tuvuge ku mirimo yawe ikomeye, tuvuge ku mirimo ya Yesu itangaje, tuvuge ku Yesu yaduhaye agakiza, tuvuge ku Yesu yatubabariye kubw'imbabazi zawe Mana. Akoze ndagushimiye, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Haleluya, haleluya, amen. Shalom, shalom. Umunsi mwiza. Uwiteka akurinde, Umwuka wera aguhe icyo ukwiye kuvuga n'igihe cyo kukivugira naho ugomba kukivugira. Aho tutagomba kuvuga duceceke, duturize Imana. Umwami Yesu ahabwe icyubahiro. Shalom.